Nakubwiye uzagiherekeza kugeza gisohoye. Nahawe ubutware ndetse n'ubushobozi bwo gutegeka isi. Mbwira imisozi ibibazo mfite, ati nimuve imbere, nahawe kunesha. Kandi uwo mpamagaye ni umunyamaboko, igisa n'ikibi ikizamwitanga imbere. Kandi yarambwiye ko azabana nanjye, ko azangenderera, tuza kumara. Impamvu yo kugushima njyewe ndayifite, ikimera kuko amaso kiragaragara. Mana, warambetse imitwaro yanjye, wirengagije uwo nariwe kuva kera. Shimwa Mana, shimwa Data, shimwa Mana. Ikiganza cyanjye, Mwana, wagihaye inkoni y'ubutware bwiza, haleluya. Kandi waranyemereye kuzangira umutwe w'ibintu byose, shimwa. Iminsi yose nsigaje hano muri isi, nzagushira hejuru wa Mana we. Impamvu yo kugushima njyewe ndayifite.